mimi nimesikia, nilishatosheka. Bwana huyu Yesu maishani mwangu, sioni haja ya kutangatanga kwa sababu ya shida na matatizo. Utamuona mwanaume anainama chini ya mti huko kivulini, akitafakari gharama ya maisha. Ibilisi naye anamkaribia, akimweleza aitoroke nyumba kwa sababu ya shida na matatizo. Utamwona mwanaume anainama chini ya mti kivulini, akitafakari gharama ya maisha. Ibilisi naye hivyo anamkaribia, akimweleza aitoroke nyumba kwa sababu ya shida na matatizo. Kwa sababu ya shida na matatizo. Utamwona mwanaume tena huko barabarani, akinyosha mkono wake, akikikuna kichwa. Ukimuuliza maana ya hiyo ni nini, atakueleza shida na matatizo. Utamwona mwanamke akitembeza gari lake zuri la kifahari, lakini ukimtazama machozi yanamdondoka kwa sababu ya shida na matatizo. Utafikiria wenye magari wana amani, lakini wanalia mchana na usiku. Utafikiria wana mavazi mazuri, wana amani, lakini wakilala machozi yanadondoka. Sasa mimi nimesikia, nilishatosheka. Bwana huyu Yesu maishani mwangu, mimi sioni haja ya kutangatanga kwa sababu ya shida na matatizo. Mimi leo nilisikia, nilishatosheka. Bwana huyu Yesu alishanitosha. Mimi sioni haja ya kushinda nikilia kwa sababu ya shida na matatizo. Kwa sababu ya shida na matatizo. Mugoro Imana ngiye kungirira ubuntu bwo guterana namwe. Nago ndi kumwe na Revera umutware wanjye, ariko hari imirimo yaba yarimo, ariko ndabizi ko mu byo bw'umwuka turi kumwe, kandi naza kubona akanya ari bunyaruka hegere. Amen. Nazanye na Ornella umukobwa wacu w'imfura, yabashuhuje. Hanyuma tukaba turi kumwe na Grandsere Mama Hadi Ernestine, nawe nahaguruka agire gutya gusa abapeperi. Bwana sifiwe. Amen. Amen. Uriya n'umuvandimwe wanjye mukurikira bwa gatanu. Amen. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Ye kuririmba, sinigeze nkora repetition. Mwuka wera arabaza aho ndabiza arabayobora, kandi ndabizi Mwuka wera araza. Amen. Munsi umwe Imana yarambwiye ngo aho uzajya ujya hose unyumbanza imbere, kandi nemeye kuzajya mbana nawe. Amen. Abantu benshi barambaza ngo kuririmba kubera iki wabiretse. Sinshobora kureka kuririmba kereka umunsi umwuka waheze, kandi uwo munsi namwe muzamenya muti Geraldine arataha.
Amen. Haleluya. Amen. Yenda aho ndi ni kure cyane, bajya bahita inyuma y'isi, aho ndi ni kure cyane, ariko Yesu sinshobora kumurika. Nshuti z'Imana, Yesu sinshobora kumurika. Ntibishoboka. Kera nyiri umukobwa bajyaga bantega iminsi, nguriya mukobwa ngo ubyirutse kuriya, ngo ikibazo nuko atazarurangiza. Bakajya bantega iminsi. Abayobozi bakambira mu ivugabutumwa, bamara bicaye imbere yanjye cyangwa banyicaye inyuma, nkajya numva babivuga. Ikibazo nuko atazarurangiza amahoro. Ngo umwana w'umukobwa w'amagabo akiri muto gutya, ngo ibingibi bizarangira vuba. Bakantega iminsi. Ariko mu mutima nkavuga n'abantu barantega iminsi, ariko ntibazi Yesu twahuye wari. Amen. Kandi najyaga mbivuga nkavuga ni abantu bantega iminsi, ariko iyo minsi mu ntega nzayirenga, n'indi mu ntega nyirenge, n'indi nyirenge. Amen. Nahamagawe ndi umwana w'umukobwa muto, ariko uyu munsi mbyaye 6, kandi ndashimira Imana. Ntabwo Yesu nzamuvaho, narabimubwiye ngo gutwita no kubyara ntibizambuza kukuririmbira. Sinzamuvaho, ntibishoboka. Ayo makuru ntimuzayumva, ntibishoboka. Amen. Amaraso Yesu yivanze n'ayanjye, kandi ntazivangura. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Ndabifuriza ko tuzabana mu gihugu cy'ijuru, kuko ngewe ibintu byose nkora muri iyi si, Mana, nkunda ijuru, Imana ntizariye. Niyo ndi gusengana n'abana banjye, mbabwira ngo nasengeye iherezo ryiza nkiri muto, zarinda saza abwira Imana nti Mana, ku munsi uzabona ku munota wa nyuma uziyaranje umpereza ijuru. Haleluya. Uzamemba igihugu nakoreye, Data we, uzamemba igihugu nakoreye, uzamemba igihugu nakoreye, Data we, uzamemba ijuru nakoreye. Narikoreye mu buto no mu gusaza kwanjye, Data we, uzamemba igihugu nakoreye. Uzamemba ijuru nakoreye, Mana yaje we. Uzamemba igihugu nakoreye. Ku munota wa nyuma uzampamagare mu izina, Data we, uzamemba igihugu nakoreye. Data we, uzamemba ijuru nakoreye. Ku munota wa nyuma, ku segonda ya nyuma, Data we, uzamemba igihugu nakoreye. Yesu we, uzamemba ijuru nakoreye. Amen, amen. Data azampa ijuru narikoreye, kandi namwe Imana izabaha ijuru mwararikoreye. N'abatariyumvamo kujya mu ijuru, nshuti z'Imana, ngewe umuntu wese duhuye mwibutsa ko ijuru rihari kandi tugiye kurijyamo. Ni ukuri ibibazo biruzuye mu isi, inzara, indwara, ibibazo ni byinshi, ariko nshuti z'Imana, muzareke tujye mu ijuru. Iki gihugu cy'ijuru tuzakijyemo. Imana izaduha ijuru mu izina rya Yesu. Hanyuma ngiye kuririmba indirimbo imwe, kireho imwe cyangwa ebyiri, kuko maze kuririmba 2. Kireho iyindi imwe. Imana ibamugisha. Murankurikira, Imana irabayobora mu izina rya Yesu. Aba mikoro mumbabarire, nimutume nko mvunika cyane, ahubwo mufashe mu mijwi kugira ngo ne kuvunika. Dufite Imana naho uzamusanga hose ujye umwubaha. Byashoboka ko wamurusha amashure, ushobora kumurusha n'uburanga, wamurusha amafaranga rwose menshi, ushobora kumurusha imiryango ikomeye, wamurusha kubyara abana benshi, ariko numubona ujye umwubaha. Aho uzasanga umukobwa ubaha Imana, ujye wirinda
wirinda kumuvogera niba ari umusore akaba yubaha Imana yacu we kumusuzugura ngo nuko ari umukene niba ari umugabo yubaha Imana we kumusuzugura ngo nuko yapfakaye niba ari umubyeyi yubaha Imana we kumusuzugura ngo ubona nta mibereho afite ijambo ry'Imana rimuta umukiranutsi bene nk'uwo kuko aba yarababariwe ibicumuro bye nta muntu umuvuma nta muvumo wamufata ujyana n'umuntu ujya umuvuga nabi kuko n'ubigerageje wese ntagubwa neza niyaguwe neza aba yihesha amahoro gusa ujya n'ubona aguwe neza aba ari ukuyesha amahoro gusa ariko ubundi bujyana amahoro agira yikuriye mu bise by'amaraso ye ariko umuntu utoranya ukabwiyegereza Mana kugira ngo agume mu bigari byawe twe tujya duhazwa n'ibyiza byo mu nzu y'Imana ibyiza byaheraho mu rusengero biratunyura kuruta uko twamenyekana muri iki gihugu no hanze ibyiza byo mu rusengero biratunyura ibyiza byo mu rusengero biratunyura ibyiza byaha mu rusengero biratunyura Dawidi niwe wabivuze neza ati nari umusore none ndashaje cyane sinabona umukiranutsi wakozwe n'isoni cyangwa nk'urubyaro rwe rusabirize Dawidi arongera abiririmba neza cyane ati nari umusore none imvizi ibaye uruyenzi sinabona umukiranutsi wishwe n'inzara cyangwa nk'urubyaro rwe rusabirize imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza burya imigunzu y'intare ibasha kubura umuyigi igasonza ariko nta mukiranutsi wicwa n'inzara cyakora inzara yakugera ukababara pe ushobora gusonza rwose ukababara pe wabwirwa ukaburara bose bakabimenya ushobora gukena abantu bose bakabimenya warya rimwe abantu bose nabwo bakabimenya ariko humura ntabwo uzicwa n'inzara uhumure ntabwo uzicwa n'inzara gira ihumure ntabwo uzicwa n'inzara gira ihumure ntabwo uzicwa n'inzara wowe humura ntabwo uzicwa n'inzara umutima waje n'umugabo wo guhamya ibimvuze umutima waje n'umugabo wo guhamya ibimbabwiye kuko nta rimwe Imana yanje yanereranye nta rimwe Imana yanje yanereranye nawe humura ntabwo uzicwa n'inzara gira ihumure ntabwo uzapfa ugitukwa we wowe humura ntabwo uzapfa n'iryo zina ribi gira ihumure ntabwo uzicwa n'inzara wowe humura ntabwo uzicwa n'inzara gira ihumure ntabwo uzapfa ugitukwa we uhumure ntabwo uzicwa n'inzara